yesashimwe cyane mwene data ndagusuhuje kandi ndakwakiriye muri uyu mwanya wacu Youth Time Revival urubyiruko n'igihe cy'ububyutse ukwezi dukomeje kureba ibinyoma bitandukanye by'impumeko y'umwanzi kandi byamaze kugera mu buzima bwacu bwa buri munsi bihinduka imibereho lifestyle yacu cyangwa se imibereho yacu ariko ni ibinyoma bikomeye cyane bishobora kuroga umutima w'umwuka ugatuma umuntu atagera ku ntego z'ubushake bw'Imana. Uyu munsi rero dukomeje kurebana hamwe uko duhishurirwa kumenya kugira ngo ikintu tutumbiriye cyitwa ububyutse tutaza kugitakaza mu mayera akomeye cyane y'ibinyoma by'umwanzi. Uyu munsi turarebana ijambo rivuga ngo ni karande y'iwacu, hari ibintu biba mu buzima bwacu bwa buri munsi ariko abantu bamaze kwemera karande kandi bemera ko zibafiteho ubushobozi n'ubutware ku rwego hari ibintu bisigaye biraba mu buzima bw'umuntu ugasanga kuko ari karande ntacyo bitwaye, ibindi byose biragitwaye ariko karande muyihorere ntaho yajya. Ariko ndashaka kubwira ngo yagenda mu izina rya Yesu. Uyu munsi turasoma ijambo ry'Imana mu ngoma za mbere igice cya 4:10. Hari amagambo avuga ngo Yabesi atakambira Imana ya Isirayeli ati icyama ukampa umugisha rwose Imana ishimwe, ukagura imbago yanjye kandi ukuboko kwawe kukabana nanjye, ukandinda ibyago ntibimbabaze, nuko Imana imuha ibyo yasabye. Imana ishimwe cyane. Mwene data turi kureba ijambo rivuga ngo ni karande z'iwacu, ngo iwacu niko bigenda, ngo iwacu ngo niko biba, ugasanga abantu barapfusha buri mwaka, ngo ni karande z'iwacu, umuntu arakora agahomba ni karande z'iwacu, umuntu ararambagiza bigapfa ni karande z'iwacu, ikintu cyose ugerageje gukora kikazamo umwijima ariko byahindutse karande, byahindutse ijambo n'iby'iwacu niko bitugendekera. Ariko turashaka kuvuga ngo abakandida b'ububyutse kandi ntago bafitweho ubushobozi n'ubutware n'imbaraga izo arizo zose uretse imbaraga z'Imana. Ahantu uri nta kindi kidutera buri gitondo buri munsi kuganira ndetse no kumva icyo Imana ivugana natwe nuko dukomeje kwiyemeza kuba abakandida b'ububyutse Youth Time Revival, urubyiruko n'igihe cy'ububyutse. Hari imvugo, hari imyumvire, hari ibitekerezo bitagomba kuba muri njye, bitagomba kuba muri wowe, bitagomba kwicara muri wowe. Bitekerezo ubwanga ngo iwacu niko bigenda, karande z'iwacu niko bimeze. Ntago karande zidufiteho ubutware mu gihe cyose twinjiye mu murongo wo kwemera kuba abakandida b'ububyutse. Imbaraga dushaka, imbaraga dukeneye ziri hejuru ya karande. N'imbaraga zibasha kugucecekesha no guturisha ubutware bw'imbaraga za karande, tukabaho mu mbaraga z'Imana zuzuye. Hano turabona ijambo rero ngo Yabesi atakambira Imana, hanyuma asaba Imana kurindwa ibyago kandi asaba ukuboko kwiza kw'Imana kumubaho, hanyuma ngo Imana yumvira Yabesi ngo Imana imuhereze ibyo yasabye. Hejuru gato turabona ubuzima bwa Yabesi mu ivuka rye, turabona nyina ngo yamubyariye mu gahinda kandi amubyara ngo ababaye. Hanyuma ubuzima bwa Yabesi buragaragaza ko yabayeho ubuzima bw'umubabaro, yabayeho ubuzima bwo guhomba, yabayeho ubuzima bwo kutaronka iby'abandi bari kuronka, yabayeho ubuzima bwo kutagira iterambere nk'iby'abandi. Ariko igitondo kimwe turabona isengesho Yabesi yasenze mu mutima, arasenga asaba Imana ngo Mana ndagusaba kugira ngo unkureho ibyago kandi unkureho umuvumo, ushyireho ikiganza cyawe Imana. Hanyuma ngo Imana yumvira ibyo yasabye. Mwene data, ndashaka kuvuga ngo ubuzima bwo gusabana n'Imana mu masengesho kandi ubuzima bwo gusabana n'Imana niho hantu honyine harimo imbaraga. Reka nkubwire, warasenze rimwe urongera urasenga kabiri usaba umugisha, ariko reka nkubwire ngo Imana iracyafite byinshi yiteguye kuguha mu gihe cyose wafunguye ubusabane bwawe nayo. Imana iracyafite byinshi yiteguye kukwezaho mu gihe cyose wafunguye ubusabane bwawe nayo. Hano Yabesi turabona ubutumwa bwiza dusomye uyu munsi, nta kindi kintu cyamubayeho, yafunguye umutima we kugira ngo asabane n'Imana kandi yafunguye ubuzima bwe kugira ngo bugengwe n'ukuboko gukomeye ni kw'Imana. Hanyuma rero Imana iramubwira ati Yabesi nanjye
ibyo ngibyo usabye rwose umutima wanjye ndabiguhaye. Reka nkubwire ngo ntiucike intege kandi ntucogore. Reka nkubwire ngo ubuzima bw'ibintu bibi bihora bizenguruka muri wowe, amasengesho no kwemerera umutima wawe ukawuha Imana kugira ngo ubashe gushakira ubutabazi ku Mana, niyo nzira yonyine ishobora kugukura aha hantu. Mwene Data, ongera ibihe byo gusabana n'Imana, ongera ibihe byo kwegera Imana, kandi ongera ibihe byo gusaba umutima wawe winjire cyane, ukomange ku mutima w'Imana. Hari ibyago Imana ikuraho abantu kuko basenze, iki tugomba kukimenya cyane. Hari ibintu biva mu buzima bwawe kuko wabaye maso mu buryo bw'umwuka, kuko wasenze. Hano turabona isengesho ry'uyu mwene Data ya Besi ryabashije gukora ku mutima w'Imana kandi rihindura ubuzima bwiwe. Ahangaha biratwemeza ko nawe ubuzima bwawe bwahinduka, nawe ibitameze neza byamera neza, kandi nawe ibitagenda byagenda. Kandi reka ubuzima bwacu tubushyire mu masengesho, kandi ubuzima bwacu tubwize Imana ukuri mu masengesho, tuyibwire uko bimeze. Hari umuririmbyi umwe waririmbye aravuga ngo murajye mumbwira ibyo mwibwira n'ibyo mukora. Imana irashaka gusabana nawe ku rwego yiha raporo y'ubuzima bwawe bwose, kugira ngo ize kandi ibukorere neza. Kandi Imana ni Imana y'urukundo, ni Imana y'imbabazi, ni Imana ishaka ko musabana kugira ngo igire ibyo ikwigisha birenze ibiruta cyane ibyo utekereza. Gusenga rero ntabwo ari agace gato k'ubuzima, gusenga ni ubuzima. Kandi hamwe no kuba muri ubwo buzima bwo gusabana n'Imana mu masengesho, Imana izagenda igukiza, Imana izagenda ikwambura izo mbaraga, Imana izagenda ikurenza ibyo byose ubigende hejuru. Imana iguhe umugisha. Your time revival, urubyiruko n'igihe cy'ububyutse. Hari imvugo Imana iri kuvugana nanjye nawe ngo ntidukwiriye kuzemera, ntidukwiriye kwemera ko ziza zigafata intebe mu buzima bwacu, ahubwo turwane intambara nziza kugira ngo tubashe kugera aho Imana iduhamagariye kugera. Imana iguhe umugisha mu izina rikomeye rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen.